Niriwe neza ikaze kuri TV10 ikaze mu kiganiro The Real Women nakagaruka nko kumubizi kwa gatandatu ndetse no kwa kane ngiwe ndi bukize nange di Castel nange ndi Belise uyu munsi rero ntago ari ibisanzwe ibisanzwe nuko intego yacu no kugira ngo tubatere akabaraga tu inspiring tu empowering uyu munsi turajya mu bintu bijyanye no gucukura amazi amazi nta utayakenera amazi ni ubuzima ubundi niko basanzwe babivuga tunifashishije Wikipedia bakaba batubwira ko 25% ku ijana mu cyaro badafite amazi na 75 na 5 bisigaye bakabafata urugendo rurerure kugira bashobora kugera kuri ayo mazi mubaza mubasha kutwihanganira ku bw'aya majwi dufite yego dufite ikibazo kiri rusange studio akiyo gihari nta kindi abakobwa barwaye ibicurane ku buryo bukomeye mbese mukanyisha kumva bakamenye niko twavugaga muri secondaire ngo barakamenye ngo barakamenye kandi mbabareye se nkamenere hano uretse se kukamena amakuru yawe Kristo amakuru ni neza mbere weekend yabaye ndende ndi bukize bukize Pascal mura ni kubera no kubwara ibicurane harimo no kuvanga mbese ngo narebanaga na Belise mutangiye kwitana amazina atarayange ni meza usibye ibicurane tukongera ibindi bicurane ibindi bicurane we ntacyo ndabifuriza gukira ubutaha mukazaza ari mood ya bien yagiye natwe kujya muri projet yo kwiga kwirinda ibicurane kwirinda ibicurane ahubwo muri ubu binyanduze ubu none uri hagati na hagati arahaguruka aratareba Ikaze rero mu kiganiro mukomeze mu ryo herwe ariko twubatumiriye Christelle Kwizera akaba ari CEO wa Water Access Rwanda rero akaba akora ibijyanye no gucukura amazi bintu tutamenyereye araza kubidusobanura neza ariko no gucukura amazi nyine akabona amazi y'isoko meza abasha kugeza ku baturarwanda Naye myaka mikeye. Ya myaka 22 gusa kandi akaba yarangije kaminuza. Yego kuno umukobwa ufite intumbere ikaze. Kandi nawe ngira ngo biraza kuba ibintu bishimishije turaza kuvanamo inama. Uzi umuntu ufite abakozi bagera kuri 78 yahaye konta ku myaka 22. Nkuko bitubwira rero mu myaka iza we arifuza gutanga akazi ku bantu barenga ijana harimo Pascal na Belise na Christelle mu dabafunga. Turabaye. Yabaye. Muryerwe n'ikiganiro rero The Real Women. Ikiganiro ni The Real Women. Kwizera Christelle. Karibu cyane. Murakoze. Ariko urabizi ko gitimujisho nawe yitwa Christelle. Ubwo nahize ngo nigihamagaye. Wenza gutumira ubutaha. Tuza gutumira ubutaha na Belise. Christelle watangira wibwira neza abadukurikiye. Nitwa Christelle Kwizera, nkaba ndi managing director na founder wa company yitwa Water Access Rwanda. Se Water Access Rwanda twamenye ari nk'ibiki ku bantu batabyumva. Water Access Rwanda ni social enterprise igeza ku banyarwanda ibijyanye n'amazi kuyasukura, kuyabona ducukuye n'izindi serivisi zose kugira ngo abanyarwanda bose babone amazi kandi ku buryo buhendutse. Akajambo karimo ngo social enterprise ubwo ntago eske ni wasake itanga amazi niho hantu ntumvise neza. So Water Access Rwanda ni kampani yigenga ntago dukorana na WhatsApp uretse ko ibyo dukora ni bimwe haraho duhurira ariko icyo social enterprise bivuga nuko tugamije inyungu y'amafaranga n'itari y'amafaranga. So iyo abantu babonye amazi ni inyungu yacu niyo tutabona amafaranga niyo dukoze ikintu tukabona tukinjiza amafaranga nayo ni inyungu nicyo social enterprise bivuga. Murakoze kunsobanurira. Hari akantu muravuzemo ngo gucukura amazi ni ukuvuga mutanga amazi muyacukuye murayacukurira kugira ngo mubone amazi. Hari igihe tujya ahantu hejuru ubona humye utatekereza ko hari amazi tugapima twohereza umuriro hasi ukatwereka ahantu amazi ari umuriro umuriro wa electricite nk'uyu nyine wa ewa sayitanga bahora bahindura amazina reg yitwa reg reg yes so twohereza mu muriro tuka umuntu ubizi wize hydrogeology n'ibintu twita VES akabyanaliza akinterpreta akavuga
muzaca ku mucanga muce ku ibumba ubundi mubona amazi kuri iyi profondeur iyo ro tubimenye ducukurira ubuntu tukayageraho tukajya tuyapompa akazamuka ayo mazi abasa neza mbese birenze naza muri robine wow ni naturel ni arya bahita ni baraka oya ntaga ni urubogobogo ya barambaza urubogobogo asa neza kayo mu isoko paska ya soma Nawe namwirega imyaka mbarusha ifwe respecte ça quand même. Christelle ariko nayo ifite amatsiko ariko sibyo. Ukuntu bisobanura wagira warabyize cyangwa eh muri université nize mechanical engineering, génie mécanique ariko nkora resheshe mu byamazi. So twigaga gupurifya amazi dukoresheje ozone. Nyuma hano nigaga rero hari company itwa Waterfall yo ni ni NGO urebye ikora ibintu bitagamije inyungu. Noneho itwigisha rero uko bagomba gukora kugira ngo acukure amazi biranye interesa cyane mbona ari ibintu mu Rwanda byagira akamaro cyane ariko watubwira naho wigaga nigaga muri Oklahoma muri Amerika ikigo cyitwa Oklahoma Christian University ese kuki wahisemo nyine gushakira amazi abanyarwanda kuko ahantu tuba ntago ari desert ntago ari desert urabona ntago amazi ntago ariko kuko atari priority ariko ntago ari ikintu numva abanyarwanda you know uri kuzitagira burya ni ikintu dukunda kwibagirwa ariko buni imibare twereka ko 25% y'abanyarwanda badafite amazi muri abo nda 75% bayafite abenshi bagenda nka kilometero ebyiri kugira ngo bayagerewe ibyo rero kenshi usanga ni ikintu gisaba ko ari abadamu n'abakobwa bajya kubikora uwo mwanya bakawukoresheje bahinga bajya gucuruza ku isoko sirtu mu byaro nyine niba icyo kibazo kiba gihari cyane usanga rero nubwo tudatekereza ko amazi ari ikibazo ariko ni ikibazo cyane ikindi nuko nk'ubu mu Rwanda twadushika ko abantu baboneza imbyaro amazi nayo afite ukajyanye nibyo kuko abana benshi cyane barapfa angira ngo umubare ugera ku 5000 ku mwaka w'abana bapfa kubera banywe amazi mabi rero urumva iyo umubyeyi abaze ati mfite abana 5 ntago nzi uzabaho kubera bahora bapfa ntago amubwira gusukoneza urubyaro ntabazi abazakubyiye no kwitegereza umuntu akubonera abona ko ukiri umuntu w'umujene cyane se iyo ideye kuvuga ati ngiye gukora umushinga ukaba uri na managing director ni ibintu byaje gute byaturutse ahantu kure bimwe narabitangije ariko hari n'abandi bagiye bampa ibitekerezo ariko ubundi ubu mfite imyaka 22 natangiye gukora bukecuru kiste ariko ariko nakabona uyoboye eh Belisa Pascal ari uyoboye uri uyoboye ku gitaka mba ndagukomeje muri make duhurwa urugendo ukuntu byagenze kuva nyiri umwana numvaga nshaka gukora business umwana no kuvuga ryari ubwo hari umwana hari umwadoresa byabarenze nyigira nk'imyaka 14 nibwo nabibonye ko numvaga nshaka gukora ibintu bya business 14 ubwo wari ufite ingendo ashaka kugira narindi ubwo narindi muri secondaire mu mwaka wa gatatu wigaga hehe Notre Dame de Cité noneho mbere mu ishuri ariko birumvikana oya burya natangiye kuba uwa mbere apfe muri primaire nakoraga neza urabona niba igeze muri secondaire habo no kubura umwadoresa n'ubyiteho nyuma njya kwiga kicks nibwo wenda nagarutse ku mwanya wa mbere ariko nahoze nashyiraga attention nyinshi ku bumenyi bwo hanze kurusha ubwo mu ishuri uretse no mu ishuri naho gukora neza bari ngombwa rero natangiye kwiyumvamo ko nshaka gukora business kukubaka ibintu surtout ndibuka nkiri umwana najyaga ndeba nk'ibintu byabaga muri Sudan nkabona n'ibyo bimubira mu Rwanda nkavuga ni Sudan ibura nawe ni bamara gutuza bazakenera abantu bajya kuhubaka nkahora nibona rero nk'umuntu wajya gufasha abantu kubaka kongera kugarura ubuzima hano no kubera ko mu Rwanda nakuze mbona ari ibintu bibi ruhande rwacu cyane ubwo rero ariko nashaka no kwera ibintu bijyanye n'ubuzima ntazi cyo nshaka gukora nyuma nza kubona bourse njya kwiga mechanical engineering ariko nkasanga kuba umu engineer nkorera undi muntu nicaye muri labo nkumva si ibintu byanjye nkagera nshaka kureba uko ndi nakikorera ariko muri ibyo byose n'ubundi najyaga nkora uturaka ku ruhande hirya no hino nibyo byatumye menyera wenda nko kuvuga amafaranga ava hehe wayashakisha gute
cyangwa ni gutayo ufite yakora yandi ngira ngo ni nkacyo kibazo no mu Rwanda ubona abantu benshi bataragisobanukirwa ngo twumve aha amafaranga ava nuko akorerwa okay okise ako kantu vuze ndaza kugarukaho gato yari kubanza umbwire ngo warangire kaminuza rya mwana wa myaka 22 ku busanzwe umuntu ayirangiza 24 23 ubundi narangije secondaire wowe radindi tubaze mu Rwanda umwana ajya mu wa mbere primaire afite imyaka 7 wibaza agomba kurangiza kaminuza afite 19 na secondaire kaminuza kigi imyaka 4 kase 22 yarafashane blanche yarafashane atayifashe ni 20 umura baragute munda bara mategeko y'u Rwanda kwagenda urangiza secondaire ufite 18 ans sibyo ukajya muri université kuri 19 ans ni imyaka ingahe 4 ukajya kuri 23 ans nibwo agombye kurangiza kaminuza ako Christelle ashora kuba meze nk'imyaka nkinga ijambo ni rya ofete narangije muri Notre Dame mpita njya kwiga kuri Kicks ni ikigo cy'abanyamerika system rero bakoresha bo batangira mu kwa 8 bakarangiza mu kwa 4 cyangwa mu kwa 5 ku mwaka ukurikiyeho ubwo ranavuye mu wa 3 mpita nsimbuka semester imwe niga igice cy'inyuma cy'umwaka wa 4 none narangije mu wa 6 ntago nafasha ne blanche ofitagize vacances z'amezi 2 mpita nkomeza university ubwo rero nagiye muri university imyaka 17 really byari ibintu bisekeje kuko muri America ibyangombwa ababyeyi baba babishyiraho mama akajya nsinyira ku bintu byose ngo ngiye gukora iki bakamwereza ngo asinye ariko none ndangize umwaka ushize mu kwa 5 mfite imyaka 21 Félicitations quand même. Merci. Bantu bakenzi barangije kaminuza ari batoya. Ibyo ari byose no kuzamurekonesa. Kakabazo nari nkubwiye ngo ndagarukaho. Tubwire nka nk'umushinga ubona mu Rwanda ushobora gukorwa kandi umuntu adafite ya mikoro ahambaye. Ubundi wenda mpereye kuri What Access Rwanda ntabwo twatangiye dufite capital nini cyangwa andi mafaranga nanabitanye nkiri ku ishuri. Icyo nge nakoze nashatse gushaka abakiriya mbere yo gutangira ku buryo ni nk'umuntu ubukwizeye cyangwa just cyo kizere ndetse cyo kizere azukukora akavuga ati ni muha amafaranga azangwa ama service n'ubundi ariko mu Rwanda buriya hari ibintu byinshi uretse ko dukunda twese kujya muri business imwe abantu barakoperana ntibagira ngo nyine buri wese ngo ikore ikintu cye kiri creative cyangwa gishyashya kidasanzwe mu Rwanda ari kurebya ibintu uburyo imishinga myinshi isaba igishoro ubwo mbarije umushinga umuntu yakora adahiza igishoro tukopeza dukopeza abantu badukurikiye ubundi wihera ku ibyo usanzwe ku buryo udakenera kujya kubyika nk'ubu nkanjye ndajya ntekereza indi mishinga nakora numva wenda nakigisha ariko mu buryo bwa business ndi umuntu ukunda kwandika njye nokoresha computer kandi ugasanga abanyarwanda benshi batabizi nkunja kubwenda ntangiye umushinga wo kujya nigisha abantu nka nimugoroba nkafata isaha imwe umuntu ukagenda mwigisha aho rwenda gukoresha excel gukora ibya comptabilité ibintu nk'ibyo byose so ngira ngo ubundi umushinga udasaba igishoro no kuba wihereye ukari ibyo usanzwe uzi gukora cyo kiturutse mu kwigisha nibwo nkabye byaza hafi yanjye ko ndizera ko ari ibindi ese challenge mura mu kazi kawe ko challenge ubura nazo cyane mwese ya mbere nuko ibintu tuzaje ibintu tuzanye ntago abantu babimenyereye abantu benshi bamenyereye ko gucukura amazi bisaba ikimodoka kinini imashini ihenze ugasanga nk'ubu abantu bari basanzwe bishyira nka miliyoni 7 cyangwa 10 kugira ngo abonire amazi. Iyo babwire rero kuri abacukura kuri miliyoni 1.2 bagira ngo ugiye kubahagika gutubura. Tugiye gutubura cyangwa ntibumve technology mukoresha. Icyo ni kimwe ikindi nuko turi company y'abajene akenshi kiri byo gupiganwa amasoko kubona abakiriya hari igihe amenya nk'imyaka yanyu cyangwa akabona mwize university gusa nyine mufite bachelor's mutaragira masters cyangwa PhD akaba yabashyira hasi ndiyumve ko ibyo mukora biri mu maboko ntabwo biri muri certificate ibyo ndumva ibyo gupimura amasoko no kubona abakiriya niho imyaka na experience ishaka kuzamo ariko turimo turahinda tubigeraho umuntu arebye ariko izo 25% wavuze bigaragara ko ari mu biturage se mu biturage ni ikihe kintu cyo hasanga kumva kirakubabaje cyangwa kikakubera imbogamizi
akenshi tubona ibintu kuko bibabaje cyane nkunda kuba nagiye kuri tere ubona nk'umuntu azanye nk'abana bajya ku ishuri akaba agendana akabida araza kuvanamo amazi atashye none ukamubona agiye nk'ahantu hari amazi inyamaswa zitumamo ibiki byose akagenda akavoma kanywa ashyira ku munwa neza rero iyo ubonye ibyo ngibyo icya mbere cyo ntibaba babyumva hari nabo tubwira ati mujye munywa amazi yo mwiriba niyo meza cyangwa munywa amazi mwafite akaba bahakana ati abasokuru bacu kandi bose banyaye ntacyo babaye none abantu banatekereza ko kera abantu babagaho kurusha uko tubaho ubu bisaba rero gufata umwanya ukabasobanurira ukabereka imibare yerekana ko mu Rwanda ntabwo twarambaga none nibwo turamba Christe apari ibyo ngibyo ukoresha abantu bangahe ubu ngo muri company dufite abantu 8 bakora nyine bahora bafite contract nyine bafite contract ariko tugira nabandi dufata ku munsi kuko iyo twagiye nk'ukorana n'iryo dukenera aba ED aba mason bashaka kujyana ku 23 buri munsi okay n'utse ukunguka gute ndashaka kumenya amafaranga uyabona gute n'abaturage umurenge wa murenge n'imuhe mu gihe wa Kanombe murenge wa Kanombe ugenda ugakonvenka akabwo gisitura bacunkurira amazi bunguka gute amfe nkuko nababwiye dukora bimwe biri birimo inyungu z'abantu hari n'iminyungu z'amafaranga mu byo dukora rero hari ari umuntu ku giti cye umuhinzi umuntu ushaka amazi mu rugo rwe uduhamagara tukamucukurira tumusha amafaranga babimenye se gute babimenye gute mwakoze bamenye gute ko iyo ako kazi kandi kugira umuntu aguhamagara kuko ni n'ubwa mbere ibyo ariko ubu ngubu kugeza uno munsi uretse kuri Facebook hafi dushyiraho utuntu twerekana ibyo dukora umuntu abwira undi nta kundi dukora nuko kuko natwe capacity yacu none nibwo turimo turazamuka ariko ntabwo twese tubura abakiriya ubuse mubona amasoko menshi cyangwa mubona akazi kenshi buno dufite nk'amariba 60 tugomba gukora ku buryo dukeneye gukora ama ekipe mashyashya ahubwo nk'uyu munsi nimugoroba ndajya gukomeza kwigisha abantu bane dushaka tuzasohokera hese ubwo ni ukudusura mukareba uko dukora ujya kubasura kandi ari akazi ahubwo mutubwire byo muri gahunda yanjye ndi umuntu ukunda gukemura ibibazo by'abandi bantu mu gihe mbifitiye ubushobozi muri gahunda yanjye ni uko nibura mu myaka 2 iri imbere nzamfite nk'abakozi 100 Wow. Mm. Haba muri cyo kibazo ati mu myaka 5 urabona vision ufite in 5 years. Surtout que bamushyize kuri ku rutonde rw'ababillionaires muri 10 years or 5 years. Ntabwo ngamije gukiranya ubwanjye ariko icyo ngamije ni ukugira ngo mbone ibyo nkora bikora ibyo bigamije nk'ubu abanyarwanda bafite ayo mazi kandi bibahendukiye nk'ubu nk'urugero amafiltre turimo turacuruza umuntu mu mujyi ayiguze igura 40,000 ariko ugasanga nimba yaguraga y'amazi afunze yatangaga nk'5,000 ku cyumweru yakoresha filtre izamara imyaka 3-5 filtre ifata amazi yo muri robine ayo ariyo yose ay'imvura nyabarongo muri robine byose ikayayo kumwe ku gatanu ku buryo ikaramba twariko ntabwo ducuruza amazi ducuruza filtre noneho umuntu akaba yayigura akayikoresha mu rugo ayo mafaranga yose akayagumana ubwo rero icyo mbona mbere tugamije guha akazi urubyiruko kuko mu Rwanda ni ikibazo nk'ubu hatangiye kuba ikibazo cy'uko abajura bariyongereye ubisaba amakuru hirya no hino ubugizi bwa nabi bwiyongera surtout mu rubyiruko ngira ngo ibyo ni uko nta kazi bafite nta adresse bafite n'ubushomeri noneho icyo nicyo kibazo cya mbere dushaka gukemura nyuma y'amazi ngo ni icya kabiri nyuma y'ibura ry'amazi dushaka gukemura ikibazo cy'akazi niyo mpamvu muri vision yanjye rero ni ukugera kuri ibyo byose tugamije noneho ibyo kumubiriyoni ntekereza ko amafaranga ubundi ntabwo yirukankaho iyo uyihoreye aza gusanga wowe ukora icyo ushaka produit mufite zindi atari filtre mukoresha muri access runner nizi byose ni ibintu biri tekinike ariko dufite nk'amapompe dufite nk'ayo mapompe yo gupompa amazi kugira ngo azamuke dukora ibintu nyine by'ibigega no kubyubakira
ibyo twita surface assemblies ni nk'uko pompe igaragara hejuru kugira ngo najya ivoma umucanga ariko uri wihariye w'amazi icyo twita gravel park cyangwa pea gravel mbese ari umucanga muturi hagati ya 1 mm na 3 mm ibyo koreshwa mu bantu abandi bo kawo bidura cyo cyane uwo mucanga ufasilita kugira kuneto y'amazi iyo ducukwiriba tuyishyira iruhande rw'itiyo kugira ngo amazi ajye azamo ntazane nk'ibumba cyangwa ibindi bitakayo amazi yaba arimo akaza asa neza ufite ibitekerezo mana yanjye byiza cyane kuki tutagira abantu ba Christelle mu Rwanda Christelle kuki tutameze nka Christelle kuki tudafite bakwizera nkaba ubona impamvu ari iyihe tudafite abantu hawe ntekereza ko barahari barahari ahubwo tubura muwaye tubura icyo bita nka katalizo ni umuntu ugufasha gusimbuka iyo ntambwe yindi nkanjye nagize imana yo kugira ababyeyi beza cyane bamfasha noneho ngira n'amahirwe yo kwiga neza nacyo ni ikintu burya iyo wize neza ukiga abarimu bagufasha aho kugira ngo bakurwanye hari kera niganije najyaga rimwe numva naburana n'umwarimu rero njya kwiga universite nagize abarimu bagufasha ko mburana nabo kugira ngo tuganire ntibabinyangire cyangwa ngo bavuge wenda nitwaye nabe mu ishuri ibyo rero bituma wiyizera ibihembo birafasha cyane nk'uwirebye nka sirwa aho first lady ahemba abakobwa bitwaye neza cyangwa indi miryango yitwara neza bira bintu nibyo bifasha kumva ko hari ikintu kiri imbere ugenda uganaho ntekereza ko hari benshi afite ibitekerezo ariko kubera batagize nk'ababyeyi babizera babahemba babankuraja ugasanga yumva ko nibiri mu mutwe gusa atazigera bisohoka ako nkanje nzi ko ikintu cyose ntekereje mba numva gifite valeur ku buryo narakigerageze niyo byahomba ariko nkumva ko nkumva ko ibitekerezo byanjye bifite akamaro bifite n'icyo modo wawe kakaba arinde ndafite benshi uwa mbere ni mama ariko hari ikiganiro akireba agomba kukireba ntabwo yabibura undi ni umudamu wenda utazwi cyane witwa Esther Kova ayobora company yitwa Stracom ishinzwe ibintu bya public relations ariko impamvu ari role model wanjye ni uko ni umuntu nakita whole woman ari mu rugo ari kuri company uko yita ku bakozi mu buzima busanzwe ukuntu yinspira abandi bakobwa byose birimo kandi biraringaniye muri Ghana ariko bakorera no muri Afurika henshi hari n'undi witwa Theo Sawa ari mu badamu bakoranye na Grace Amasheruri ya mudamu wa Osamana Amasheruri noneho bakoranye ibintu byo kujya kwita ku bana mu nkambi ibintu mbese ku buryo ari no mu badamu bake babonye iriya intuza titre y'umushevalier yo muri England wow ubwo rero nibo ba role models kuko ni abantu bitanga kandi noneho bakize bitari ku mpamvu yuko birukanka ku mafaranga cyangwa bagamije inyungu cyane ariko ubwo bitaye ku byo bakora ibyo byose numara kugenda buriya na Christelle na Belise turaza kureba ba role models bacu turebe ukuntu byifashe waruvuze ngo umu role model wawe nyine arabalancing haba mu rugo haba muri business haba mu buzima rusange niyo mpamvu nanjye nifuje kubaza iyo utari muri Water Access Rwanda ubundi buzima bwo ku ruhande ufite n'ubuhe ni birebire ubwo iyo ntari muri Water Access Rwanda kuko yanatangiye nkiga ngo nayikoraga niga noneho ariko buno mba ndi ku kiliziya ndi umugabuzi muri paruwasi yanjye wa muntu haza ukaristiye kuri paro bikora ababikira oya hari n'abantu iyo bakwizeye nyine musenyera araza aka nawe akabikwemerera ariko imwana ntago yoroshye ubwo rero no mana yanjye bese cyane umuhereza atasubiye nanjye natangiye birangirira aho birangirira mu kiliziya so ni ikintu buri cyumweru iyo mbishoboye ujya kwa mu kiliziya ubundi ukajya gusura abarwayi bose mugakora ukabaha ukaristi ukabahaza icyo ni nkacyo cyo ku cyumweru ubundi nkora ibindi bintu bijyanye se mu Kinyarwanda harya n'ubuzima bw'imyororokere ku ba jeune bari muri university hari na projet yanjye
yatsindiye competition yitwa resolution ubu tuzayitangira muri Huye campus muri no semestre barimo igamije no kugira ngo igiye yigisha urubyiruko ibijyanye nyine no kugira no kwirinda indwara kwirinda gutwita batabiteguye ibyo byose no kugira ngo tunagabanye umubare w'abakobwa bagerageza kuvana minda mu buryo butemewe kuko nk'ubu muri gereza nibo barimo benshi reka nakona twe na Belize dufite indi twa several girls ariko ni muri secondaire twita cyane ahubwo mise ntekereza wa mugani tudeviye gatumwa binyemerera Christelle twadeviye ubwo byarangiye tukagatuye nyine kuki abana b'abakobwa muri kaminuza nk'ubwo ugiye kubitangira mu kuri iki barimo baratwita bakanazikuramo ibintu nk'ibyo ngibyo icyamere cyo gutwita nuko hari byinshi bataba bazi cyangwa babashinzwe ubuzima babahinduye ubuzima kuko kuva muri secondaire kwa tujye muri kaminuza nuko ubuhinduye status hakiri vuba mu minota mike watahaga mu rugo wajyaga mu rugo warufite amasaha umva ubaye independent in few months sa hari giye biba bikaba byinshi cyane ukabura ukubi managing kimwe nuko abandi akenshi baba baririnze kubera utgutinya ababyeyi none yasanga ari wenyine nta umure ushyiraho igitsure ugasanga ntafite izindi vision kuri we nkanjye mvuga nk'impamvu nirinda nuko mfite aho ngiye kugera nzi ko byanambu indamutse ntwise ndamutse nanduye bifite uko byambuza gahunda mfite ibyo rero ni motivation yanjye personnel imbuza mbese kuba najarajara cyangwa nkakora ibintu bidafite gahunda ngirango ni ibintu byiza cyane kuko iyo urebye urubyiruko muri iyi minsi usanga birakabije birakabije indwara noneho zabaye nyinshi sinzi nimba mwarabonye indwara yashyashya yaje kuri interineti wafo something ndayisisipekite ubanza ariyo batubeshye kuko ntabwo bishoboka birarenze oya ndaza kwikubita mu gikari ariko ngirango dusoza twasoza gakuriya yatubwira nk'akaririmba kunda twe turayije twe turabyina ko muntu nguye cyane bigenda nk'indirimbo nkunda oh hari ya Kiliziya oya mu Kiliziya oya natekereje kugira hari n'izindi nziza cyane ariko reka turi hari ya Siya yitwa You Never Fully Dressed Without a Smile kuko amagambo arimo ari important cyane ko iyo wambaye wese uba ufite na sourire nziza yande Sia. Okay, akandi tujye kuri mwese ga Christelle. Ni Belize rwo kutse. Bavuze Sia aita ari demi reporto ara yibo. Sia uririmba chandelier. Ah, okay. Okay, now. Yeah. Okay, ubwo barakadushakira ariko ibyo bizi ntago wagenda utavuze akari ku mutima ngo ubwire abana b'abakobwa utanga message yawe ariko yayindi ituruka mu ndiba. Ejo bundi narebye Taylor Swift arimo aremera igihembo aravuga abwira abakobwa bose aravuga ati mu gihe urimo uragenda imbere hari abazashaka kuvuga ko aribo bakugeza aho ugeze ko aribo ukesha ibyo ugezeho ariko ibyo byose nyine ntugatume bikujyana ku ruhande ujye ukomeza ujye imbere aho ukeneye kugera noneho numara kuhagera nuhindukira uzabona ko ahubwo abagukundaga nibo bagufashaga mu buzima rero waba umukobwa muri business waba uri muri rwa gukorera umuntu akenshi ibyo ugeraho haba hari umuhungu ushaka kubyitirira cyangwa n'abakobwa n'abaryo babyitirira rero icyo gihe ujye utuza wowe ukomeze gukora ibyo ushaka kugeraho inyuma abo bakora ibigeze nabi uzababona barimo baragwa wikomereze ujye aho Imana yaguteguriye Pascal dusezera abatumirwa bacu
turagushimiye rero Christel wakoze kwitabira ugera kwizera kugira ngo ntaza kujya burengera guhamagara ntago nongera urakoze kwizera Christel wakoze kuza kubana natwe nizera ko abadukurikiye babyishimiye ndetse bakumva n'inama wabagiriye baraduha ibitekerezo tuzabikugezaho ariko abashaka amafilitre abashaka amazi komisiyo ndayirya Sijyo se twa tu message kuri Instagram. Yabaze bakwishyure. Bashaka message ndi ngo mpamba mu contact. Ese urangure. Ushire inyungu. Oya, itakugira ngo wampaye ngo contact y'umwana ngo urabona ngo ntabwo duruka amazi ngo wasake n'ibiki byose ni kujya abanza baga mobile. Bana dushake tubacukurire. No mu rugo. Now try to umunsi mwiza rero akazi keza merci ubuyede n'ubufundi turabwemera imana irinde appointment ego ubuyede murakoze ego cyabise n'ubutaha muzaza mwifatanye natwe akazi keza merci à vous nizere ko mwaryohewe rero nibyo twabagejejeho dukeneye ibitekerezo inyunganizi ndetse n'ibibazo byanyu ku buryo butandukanye ngira ngo ariko tutaranibagirwa turabanza gushimira abantu bose batwandikiye ama SMS harimo ba Queen harimo bande abashyira grace bagiye batwandikira cyane baduha ibyifuzo ndetse n'ibitekerezo mwarakoze n'abandi kabasuhuza mukize gusa tunyaruka ariko twarabanza no gushimira Christelle kuba yitabira ubutumwa bwacu nubwo ngo twamuherekeje yagiye ariko ngira ngo abantu bumvishe kino kiganiro bakuyemo inama pe kandi amaproje aza kuba menshi mu banyarwanda kazi mwibuka kudufollowinga no gukurikira ibiganiro byacu kuri YouTube, Twitter ndetse na Facebook na Instagram akaba ari Real Women Rwanda hashtag abakobwa beza bo mu Rwanda hashtag oya ntaca ahandi byo mu gishanga nkabizira ibyo ni mbere izwi bivuze nge ngenda arengana bayi nakagaruka rero ku wa gatandatu nacubaye nibwo Oh thank you. Na kwa gatandatu no kwa kane Imani barinde. Namwe ndetse na Sandra z'umukoroba. Bye bye. Bye.